Komeza kugubwa neza aho uherereye hose, abari mu mpande enye z'isi, by'umwihariko abari mu mujyi wa Kigali, abari mu majyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengera bwaryo, aho muherereye hose turabasuhuje, tutibagiwe abantu bari mu bihugu bidukikije, bikikije u Rwanda, Congo, Burundi, Tanzania, Uganda, abo hose turabasuhuje, tutibagiwe n'abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abari muri Canada, abari ahandi hose hatandukanye, by'umwihariko abumva Ikinyarwanda, turabasuhuje, mukomeze mugubwe neza. Nk'uko mubibona muri video, twabazaniye imodoka yitwa Kia. Iyi modoka turi kuyigurisha, iyi modoka ntirambara purake, ntiracarwamo n'umunyarwanda, ni ukuvuga ngo nibwo ikiva ku cyambu igera mu mujyi wa Kigali. Iyi modoka marike yayo ni Kia Sorento, modeli ni Telex, ni 4-cylinder, umwaka ni 2014, color ni black, yicarwamo n'abantu 8. Uburyo bwo kuyifungura buri automatique, transmission nayo ni automatique, open start cyangwa se button start ni buto, ifungurwa na buto, ifite imiryango 5, ishobora gukoreshwa mu misozi, mu mihanda isanzwe. Iyi ni modoka yashobora kwihanganira ibyaro bitandukanye, ntacyaro itabamo mu Rwanda, kuko ni modoka ishinguye, ni modoka iri hejuru cyane. Iyi modoka ukiyibona inyuma ugira ngo ni Texel, ariko si byo koko. Ushobora kubona na zira nyuguti ziri inyuma Telex ukagira ngo ni Texel bahinduye, hoya, ahubwo ni moderi y'uruganda Kia rwakoze yitwa Telex Kia Sorento. Ni ukuvuga ngo iyi modoka ifite uburyo bwa AC, iyo yicayemo haba ku mvura, ku bukonje ugerageza kubamo. Niba imvura iri kugwa ishobora kuzana ubushyuhe bigakunda, niba izuba rihari ryinshi izana ubukonje mu gihe uyigendamo cyangwa uyitwaye. Iyi ni modoka nziza, ni modoka iri mu modoka zigezweho. Imodoka rero turi kuyigurisha miliyoni 14 n'igice. Imodoka uzana miliyoni 14 n'igice ikakwandikwaho. Ni ukuvuga ngo hari uburyo bwo kwishyura iyi modoka ku bantu bashobora kuba bafite amafaranga make. Abo nabo batekerejweho cyane, dore ko ushobora kuzana 80% byaguze imodoka. Ni urugero, ushobora kuzana miliyoni 10 ukindikwa izo enye n'igice. Izo enye n'igice hakumvikanwa uburyo bwo kuzishyura, ushobora kuzishyura mu mwaka cyangwa mu mezi 6, bitewe n'uko ubuno uzabona amafaranga. Nuko imodoka ikazakwandikwaho, ariko usoje kwishyura ayo mafaranga. Twihuse rero tuzajya tugurisha imodoka, tunaganire bimwe mu bigize imodoka. Ese iyi modoka yakozwe n'uruhe ruganda? Ese iyi modoka iri pokirere? Iyi modoka irakoreshwa? Tugiye kurebera hamwe rero n'imva n'imvano uburyo iyi modoka yabayeho. Iyi modoka rero ni yakoreye imodoka duheretse kuvuga yari y'Umudage. Iyi rero ni episode ya 3 ivuga ngo imodoka Kia Sorento. Ariko dusobanukirwe iki? Iyi modoka ikorerwa mu gihugu cyitwa Korea y'Epfo. Kia rero yashinzwe mu mwaka w'1944 mu kwezi kwa 5. Kia yatangiye ikora amagare, amamoto, amafirigo, amateleviziyo ndetse n'ibindi. Uwo mwaka ntabwo yahise itangira gukora imodoka, bari bakiyubaka asisiteme yabo, ariko uko bagiye bagenda biyubaka, bagiye bakora, bagira no kuri revo yo gukora imodoka. Nshishikariza na buri umwe, abantu bishyize hamwe nta kintu batageraho kijyanye n'iterambere, atari icyo kwangiza umuryango nyarwanda. Umuntu wese ushyize hamwe n'undi bagahura, bagahuza
cyane cyane amatsinda nta kintu batagiraho. Aba nabo batangiye mu buryo bw'amatsinda muri uwo mwaka, batangira gukora utuntu tworoheje. Dore revo bagezeho, bageze muri revo y'imodoka. Ni ukuvuga ngo uyu mukoreya asigaye akorera mu bihugu byinshi bitandukanye byo ku isi. Yatangiye ikora rero bya bindi nababwiye, kugeza ubu ni uruganda rwa gatanu mu gukora ibinyabiziga binini kandi bikozwe neza ku isi. Uyu munsi Kia ikora imodoka zirenga miliyoni 1,400,000 ku mwaka. Murabyumva, imodoka miliyoni 1,400,000 ku mwaka, murabona namwe ahantu ziparitse, aba ari nyinshi cyane pe, ni imodoka nyinshi. Murumva ko ari uruganda ruri mu nganda 10 zikomeye zikora amamodoka ku isi. Ni ukuvuga ngo rero Kia, hari abantu bakunda kuyitiranya na Hyundai. Kia na Hyundai ese bifitanye isano? Yego birayifitanye. Mu by'ukuri Kia na Hyundai nta tandukaniro bifite, dore ko ni sosiyete nkuru. Ni ukuvuga ngo Kia ni sosiyete nkuru. Ibigo byombi bihuriye kuri filozofiya imwe yihariye yo gukora imodoka zidasanzwe kandi zijya gusa. Nk'uko mubibona, ushobora gusanga umuntu yaguze Kia Sorento, undi akagura Hyundai Santa Fe, ukabona ni ibintu bisa. Ikintu bitandukaniyeho ari amazina. Rero nk'uko babitubwiye mu mateka yabo, bahuje filozofiya imwe yo gukora ibintu bijya gusa kandi byiza bigezweho. Kia rero ni sosiyete ifite abakozi benshi barenga 40,000. Ibintu murabyumva? Kia ifite abakozi barenga 40,000 bayikoramo. Murumva, ni abakozi benshi. Bakorera mu bihugu bigera mu 172. Birashoboka cyane ko n'u Rwanda rurimo. Mu gihugu cyayo, igihugu cya Korea y'Epfo, Kia ikorera mu nganda 6 zikomeye ziteranye ibinyabiziga. Murumva ko ni Kia yateye imbere cyane. Niba muri Korea y'Epfo ifite inganda 6 muri icyo gihugu, ikagenda igira amashami hirya no hino ku isi, igenda ikoraburana n'andi makampani bakagirana ubufatanye, ni Kia rero ifite ibikoresho. Ni ukuvuga ngo Kia PS yayo iraboneka mu Rwanda. Abantu benshi batunze Kia mbere, kera batarazitunga ntabwo byari byoroshye gukoresha imodoka yitwa Kia, ariko ubu kuyikoresha birakunda, kuko Kia yasohoye ibikoresho byayo, PS zayo yarazisohoye nyinshi cyane. Ni ukuvuga ngo rero kugeza ubu ikorera mu bihugu, ibihugu byose twegeranye nka Congo, Tanzania, Burundi, Uganda ndetse n'ahandi. Ibyo ni ibihugu bitaburamo Kia, kuko umukoreya yaraje arahicara, asigaye acuruza bya nyabyo, acuruza produwi yiwe. Reka nkomeze mbashishikarize, nyamuneka mujye mukora subscribe. Buriya iyo ukoze subscribe uba uduhaye inkunga ikomeye cyane, uba ugaragaje ko turi kumwe, kandi tuba tuzi ko nyine mudutera n'inkunga, ko n'ubundi iyo ukoze ikintu kikarebwa nawe urishima. Burya hari n'abantu baba bakeneye aya mateka. None se ubwo kumenya ko imodoka yakozwe muri uyu mwaka ni bibi? Si bibi rwose. Kumenya se ko iyi modoka iri mu modoka zigurishwa cyane ku bw'impamvu runaka, icyo murumva ari ikibazo cyangwa si bibi rwose? Gerageza ukore subscribe, ukore kwa ku kantu kari mu kuboko kwawe kw'iburyo, ugakandeho. Numara gukora subscribe, ukande aka notification, ukande ahanditse ngo all, kugira ngo ujye ubona ibintu byose, update zose tunyuza aha hantu. Ikindi, kugira ngo tubone ko dukurikiye, ujye ukora comment na like. Ntabwo bigoye ibyo bintu. Umaze kureba video yacu, ibyo bintu ukabikora,
ubuduteye inkunga ikomeye cyane mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Murakoze cyane, mugire ibihe byiza. Aba bashaka kuduha ibitekerezo ni karibu, aba bifuza gukorana natwe ni karibu. Dore ko umuntu wagize amahirwe yo gukurikirana ibintu tunyuza nawe afite amahirwe yo kujya acuruza kandi agahembwa. Utuzaniye umukiriya uzi ko twaguhemba, uduhaye amakuru y'umuntu wagura ikintu akagura nawe wahembwa. Burya reka tujye tubyaza bando zacu umusaruro, si ngombwa ngo tujye tureba gusa. Ni amahirwe rero, murakoze, mugire ibihe byiza.